Inda yo ntago nabura umwana. Yego. Kuko n'igihe njya nicara nkumva amajwi y'impinja zirira. Oya. Kandi nta mwana urofisha mfite. Uri mu cyumba cyawe se? Nkumva abana bararize nijoro mu nzu. Ayiwe, ariko nawe. Harimo uwanjye ndaga. Yumesa amashuka. Oya ntago ari ikibazo cy'amashuka. Mesa. Oya ntago ari ikibazo cy'amashuka. Barira he? Uko biri kose iyo wateye inda hari roho iba yakuvuyemo wagiye kurema indi roho y'undi muntu. Iyo roho rero icyo ari kuyitahira gusakuriza. Abantu mwumva amajwi y'abana barira. Mumenyane. Hari abana hari roho mutari kwitaho zanyu. None hari ikintu kijya kiba. Ubundi ngo uko umugore arushijeho kuryamana, iyo umugore aryamanye n'umugabo. Yego. Bura gusambana ngo ni uguhuza roho. Yego. Noneho roho ntago ifata umugabo, umugabo ahubwo ahereza umugore roho. Yego. Noneho roho ubwo bijyana na kubera ko muba mwaryamanye hari na DNA z'umugabo afata uko mwaryamanye umuha. Noneho aryamanye n'umwe, aryamanye na babiri, aryamanye na batatu, 10, 15, 20. Yego. Bishatse kuvuga ngo afite roho 20 zitanze zimugendamo. Yego. Na DNA z'abantu 20 afite batandukanye. Yego, umukobwa. Niho handi uzajya gusanga umukobwa ukabona byaye umwana ufite imico n'imyitwarire by'abantu bagiye bagize gute batandukanye. Ayiwe. Ukabona afite umutwe nk'uwa Babu. Indeshyo nk'iya Giti. Ayiwe. Imico n'imyitwarire nk'ibya Melody. Yo. Igihagararo nk'icya Debeni. Yo. Inzobe nk'iya Muyoboke. Yego. Nyine ukabona afite imico nyine ni ingero ntanze. Ukabona afite imico n'imyitwarire bigiye bitandukanye. Yego. Niyo mpamvu rero hari igihe uzajya kubona ukabona mu cyaro hari nk'ukuntu nanjye nk'ukuntu nko mu cyaro byo kumva baravuze ngo ariko kino cyana ngo tuba tubona ngo gisa nka kanaka. Yego. Uri kumva nyine akavuga ngo babona gisa nka kanaka. Nshatse kuvuga ngo nyina yaciye kuri kabiri. Yego. Aba bakobwa rero ibintu bari gukora mu mageto ntibizagutangaza. Uri kumva nyine ujya kubona ukabona umwana ingo nyinshi kera umugabo yabyaraga umwana ukabona barasa. Yego. Hari umwana uheruka hari urugo uheruka gusura ukabona umwana asa nk'umugabo mw'urwo rugo. Rurahari. Yego. Umukobwa aba yari isugi. Ni ikizamini watanga ntunakibonere n'intuza. Oya se. Umwana asigaye avuga avangavanze. Avangavanze man. Bakakubeshya ngasanga ngo nka musaza wabo kwa nyina wabo ngo kwa mubyara wabo. Nta bana bagipfa gusa n'ababyeyi babo. Ako amugani ubwo nimba ibyo bintu uvuze. Niyo umwana agiye gusasana nyina. Nubwo bigize urwenya, nigeze kwakira sinurwenya urwo. Nigeze kwakira umugabo hano w'inzobere ubizi cyane ibyo bintu, ngo wanabikoze wowe amahugurwa n'ama research. Ibyo bintu yarabimbwiye. Ngo niyo mpamvu gusanga umukobwa yaravangiwe. Aha. Ngo aba yarakiriye ngo DNA nyinshi. Ngo zikagera zikamubamo uruvangitirane, ukabona imiciro yahinduye indi ihinduka. Nurakoze cyane. Ni nayo mpamvu bavuga ngo iyo zigeze 100 ngo urasara. Yapa. Ni roho bavugaga mutumva ibindi, ni roho bavugaga. Zikubamo 100. Koko. Ese we. Kandi umukobwa wari uzi kera yarahindutse. Afite roho 100 zimugendamo. Roho 100 zimugendamo.